Nongeye kubasuza cyane mwese bakurikirana Zone TV, igitondo cyiza cy'umugisha kuri buri wese wabashije kukibona. Uyu munsi ni kuwa gatanu tariki 12 z'ukwezi kwa mbere 2024. Ubwo twiyemeje kuzajya tukuzana amakuru y'ibyamamare, ukazajya uhasanga hano kuri Zone TV. Bisabwa kuba warakanze subscribe utaribagiwe n'inzogera. Uyu munsi umugabo tukuzaniye ni umugabo uri gukora amateka hano mu gihugu, ni umugabo utaramara imyaka 5 hano akora ibintu bya sinema. Uyu na wundi bamwita Mitsutsu, amazina yiswe n'ababyeyi ni Kazungu Emmanuel. Uyu mugabo yavukiye mu karere ka Ngoma, ahahoze ari prefegitura ya Kibungo. Uyu mugabo nawe yavukiye bivugwa ko haba yabarozi benshi cyane ndetse n'abantu bagendera ku butaro. Uyu mugabo wamubaje mu kiganiro yaje yarabivuze, yavuze ko babayo ndetse n'abantu bagendera ku butaro ko babayo. Uyu mugabo cyatuzinduye cyakarekare kugira ngo tubabwire amakuru yiwe. Rero nuko yageze mu mugwa wa Kigali avuye muri ako karere ka Ngoma, atangira kuba umumotari, aho yatwaraga abantu benshi cyane harimo n'umusamariya Nyakiso. Uyu mugabo kugira ngo aze muri izi filime nuko yatwaye Nyakiso kuri moto, bakaba inshuti cyane, akamenya icyo Nyakiso akora n'icyo akunda. Yaje gusanga Nyakiso akora filime nubwo yamutwaraga cyane, ubundi yakundaga kumujyana kuri seta aho bakorera filime. Mitsutsu icyo gihe ntabwo yari akabisobanukiwe, ariko kugenda amutwara cyane kuri moto yagendaga bisobanukirwa. Uyu mugabo yaje kubisaba Nyakiso amubwira ko yabishobora, anamubwira ko yabikora bigakundwa. Nyakiso yaje kumutestinga abona ibintu biri kugwamo neza, yatangiranye gukora na Mitsutsu, barakora cyane birakundwa. Mitsutsu aza gushinga cyano yiwe nayo igenda izamuka. Nyakiso byageze aho ngaho kuko yari yamuhaye umurongo mwiza aramwihorera, atangira arikorera n'undi arikorera. Uyu yazamutse cyane ku maviyuzi bitewe n'uko n'ingofero yambara, bitewe n'imyenda yambara, bitewe n'inkweto yambara, none uko akina nk'abasaza abantu bakagenda bamukunda cyane bihebuje. Uyu Mitsutsu yakomeje gukora bamuha n'ibiraka ku yandi macyano menshi cyane hano mu gihugu. Uyu Mitsutsu avuga ko amafaranga afite yose agenda yakura muri izi filime, ko yamenyekanye cyane bitewe n'izi filime n'aya makomedi nyarwanda akinamo, cyangwa izi filime z'ingwano zisanzwe, izi sinema nyarwanda. Uyu Mitsutsu yaje kwamamara cyane birenze, yitabira ibitaramo birenze, Genizi Comedy yagezemo, Iseka yagezemo. Mu kwitabira ayo marushanwa menshi cyane, Mitsutsu avuga ko hari ibihembo bamunyanganyije, imodoka bahaye bavu. Avuga ko yariye cyane kuko ariwe muntu wakoraga cyane kandi ariwe muntu wari ukunzwe cyane icyo gihe batanga iyo modoka. Uyu Mitsutsu byaramubabaje, ariko akomeje kwikora bya bindi byiwe bya bijyanye n'amakomedi n'ubundi abantu icyo bamukundiye no mu yandi mafilimi atandukanye. Ariko aka kanya afite ikibazo kimukomereye cyane, ikibazo cyashaka kumutera no kwiyahura. Uyu mugabo muri uyu mwaka dusoje wa 2023 niwe yahuye n'ikibazo, ngo nibwo yanyweye icupa nyina karifiningiza. Iyumvira aka kavideo abivuga ibyamubayeho icyo gihe kuri Bonane. Bananyibye na fone yanjye, numbwire ko ari kubera inzoga mayoga uzayagurire nyoko. Nuko yasubiye inyuma, ibyo bavuga nibyo, nagari uko ibyo bavuga atari byo, ahubwo hari ibyansubije inyuma, hari inshuti zansubije inyuma. Just rero munyihanganire, niba hari umwanzuro nafashe nawe uzafata uwawe. Please wankunda utankunda, nzakora ibintu byanjye bya prodinga kuri cano yanjye, ubirebe cyangwa ubireke. Ngayo nguko ku byabaye ku musitari wacu Mitsutsu 2023, avuga ko yatangiye umwaka 2024 agomba guhindura byinshi. Uyu mwaka 2023 turangije, yanyweye inzoga nyinshi cyane wagira ngo zari indogano, ngo aho byageze naho ushaka kwiyahura. Ndetse n'inshuti ziwe ntabwo zamubaniye, zamwibye ibikoresho yari afite harimo na telefone. Uyu mugabo akomeza kuvuga ko agiye gufasha impano nshyashya ziri kwaduka, akareka kuva muri ibi ngibi byo kunywa inzoga nyinshi cyane. Mitsutsu wavuze ko ushaka gukubita Dar es Salaam, sibyo?
muhuhure vo tugende ngamukubita tugende ba mukwa kwanyi gira ariko hage iki kwa wahindutse jewe ibyo bintu nabikubwiye wabe Mungu mitagere cyaba. Yawe. Mungu mfashe aho. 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 Imenzi nako na yamaga ya minitari yanciranye. Eh. Eka. Ariko barandahiye gusigaho sindi mizose. Ndi mizose n'arezi. Eh, wije hagana hehe? Mwishuri. Ah, shiga hehe wajya kubera. Ukigo hari ya ibigishirize ndi. Ngahambwire ibyo wizera niba warize koko utabeshye. Ngizwe n'umbeshye. Eh. نيجي فرنسا نيجي تشينجرز نيمتا كنا رايز رتا كنا يمتلجنيز غامبي ام تشينجرز ام تشينجرز ام تشينجرز تشينجرز اها vegetable اها مونو موبي vegetable نو مونو روتي موبي vegetable روتي مونو موبي ايشيندي ماكس رود اماتاي بوسي ماكس رود Urashaka ikindi none nkubwira igifaransa nacyo kimwe nta kibazo reka ngo ako winkoraho uri kunyanduriza gasi nacyo ngaho mbwira vegetable root iyo nayikubwiye reka ngo mboke imana ni nziza icyo gifaransa ni nziza naho nagaruki ahubwo ejo bundi mpamagare ngaho mbwira ngaho mbwira Ese kabe kazi. Ese wonde mama kare. Bitse. Ena buzima biza buze. Abane bagufataga musaza. Thank you so much. My name is Ambutiaje Comedy. Uyu muhungu Mitutu yakomeje gushimangira ko ari mushya muri mwaka wa 2024. Kuyu mwaka wa 2023 yawusezeye n'ibyabo byose, harimo no kureka inzoga ndetse n'ikindi gisa nazo, kuko byamusubije inyuma cyane. Ngo byatumye asoza umwaka nabi cyane, bamwiba telefone ndetse n'ibindi bikoresho. Uyu muhungu ngo ashaka kuzamura izi mpano zo mu Rwanda zisa nk'izimwigana, zambara nkawe, zikavuga nkawe, zigaseka nkawe, zikagenda nkawe, ndetse buri kimwe cyose kikaba gisa n'ibyo akora. Agiye kubazamura ngo abagiye abashire ku rundi rwego. Uyu muhungu avuga ko agiye gukora ibishya byinshi muri mwaka wa 2024, ahindura ibyo gukora, ya prodinga kenshi kuri cyano yiwe, azamura n'impano kenshi cyane. Yavuze ko icyamubabaje cyane yagiye kuri stage aho yayago yakoreye igitaramo, bakamumanura nabi cyane, bamufata nk'umusinzi, nk'umuntu udafite ubwenge. Nariko abantu babikoze narabababariye, kandi ngo icyabiteye ni uko muri icyo gihe bamufataga nk'inzanga bitewe n'inzoga yanywaga. Uyu muhungu yakomeje gushimira buri umwe wese wamufashije kugira ngo agere ahageze, abasabira umugisha ku Mana. Aya makuru njye wayabagezagaho ni Eric, mukomeze. Bye bye.